mwiza uhoraho umugambira ndako mwijuru izina ryawe nirihabwe icubahiro. Turagushimiye ukuntu ukunze yuko amagambo yawe aganirwa n'ubwoko bwawe kugira ngo isi yose imenye ubwenge bw'uruka buva mu ijuru butandukanye n'ubumenyi bw'abisi bwa bundi Salomo yipfuje kugira ngo ashobore kuyobora ihanga ryawe. Ndakwinginze ngo duhe gutahura ubwo bwenge maze butuyobore, udukure mu isi y'iborero, uduhe kurangamiza mu ijuru kugira ngo niyo waseruka tuzokwijanira budapfa. Komeza rero kudutahuza aya majambo, uduhe gutandukanya ubwenge n'ubumenyi mu izina rya Yesu. Dusomye muri Yobu igice ca 28. Yobu ni igice ca 28 umurongo wa 28 nyene hari amajambo dusoma mu izina rya Yesu avuga ku by'ubwenge. Maze ibwira abantu itiraba kubaha Uhoraho nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko gutahura. Dutegerezwa no gutandukanya ubwenge bwo kubaha Imana, ubwo bwenge ari bwo bwa Yesu Kristo canke ari Yesu Kristo, tukabutandukanya n'ubumenyi. Abantu benshi bafite ubumenyi bwinshi bakuye mu isi maze bakiyumvira yuko ari ubwenge bafite kandi ari ubupfu, gushikaho umuntu akubwira ngo azi ubwenge agashobora gusanga nko kuyipaki itabi handitse ko ngo itabi kuyipaki handitse ko néfaste pour la santé canke niribi ku magara, ariko ugasanga dogiteri nyene ariko aranywa itabi kandi yarabisomye kandi yarize amashuri menshi cyane. Bigaragara rero yuko afite ubumenyi bwinshi, azi nibiri mu iryo tabi, ariko atazi ubwenge bw'uruka ava mu ijuru bumwereka icyo Imana aricyo n'ikimugombako. Cyane ugasanga dogiteri yigisha abandi alcohol ko ari mbi, inzoga ko ari mbi, ariko ugasanga yazinyoye ahubwo no kwisoba ko yisobyeko. Ico ni kibazo. Ubwo rero amasomo rero tugerageza gusoma twereka ubwenge. Reka dusome nko muri Hosea igice ca 4 umurongo n'uwa 6. 4 umurongo wa 6 bavuga ngo abantu banje baranduwe no kutagira ubwenge, wewe ko wataye ubwenge nuko nanje nzoguta ntuzoba ukiba umuherezi wanje, ko wibagiwe ibyagizwe byanje Imana yawe, nanje nzokwibagirwa abana bawe. Turasoma mbere no muri Zaburi igice ca 37 umurongo n'uwa 30. Aha naho tuhasanga amajambo: akanwa k'umugororotsi kavuga iby'ubwenge, n'ururimi rwiwe ruvuga ibiroranye. Akanwa k'umugororotsi kavuga iby'ubwenge, n'ururimi rwiwe ruvuga ibiroranye. Uyu ni Zaburi, aya n'amajambo Dawidi yavuze. Turebe no mu Migani igice ca 3 umurongo wa 13. Imigani igice ca 3 umurongo wa 13 tuhasanga yani majambo avuga iby'ubwenge. Umurongo wa 13 hari majambo nayo avuga ngo hahiga umuntu yironkera ubwenge, hahiga umuntu yironkera ubwenge n'umuntu aronse ugutahura. Hahiga umuntu yironkera ubwenge n'umuntu aronse ugutahura. Dusomye mu gitabo cy'Umusiguzi, Umusiguzi igice ca 2 umurongo wa 26. Umusiguzi igice ca 2 umurongo wa 26 naho tuhasanga amagambo cyangwa amajambo avuga ngo kuko umuntu ayihimbaye imuha ubwenge no kumenya n'umunezero. Umuntu ahimbaye Uhoraho imuha ubwenge no kumenya n'umunezero, ariko umunyabyaha imuha umuruho ngo akumakume arundanye akazobiha uhimbaye Imana. Ibyo nabyo nubusa nuguhamira umuyaga. Dusomye n'ubundi mu Musiguzi igice ca 4 umurongo wa 13 hari yandi magambo: umuhungu mworo w'umunyabwenge aruta umwami ashaje akaba igipfu atacemera uguhanurwa. Umuhungu mworo w'umunyabwenge aruta umwami ashaje akaba igipfu atacemera guhanurwa. Turabandanya dusome muri Yakobo igice ni ca mbere umurongo wa 10 umurongo wa 5.
Yakobo igice cya mbere umurongo wa 5 hari ayandi majambo dusoma atwereka ubwenge, ariko asanga hari uwo muri mwebwe akenya ubwenge, ariko asanga hari uwo muri mwebwe akenya ubwenge nabusaba Imana igabira bose atakinubwe idatererana imiragwe azobuhabwa. Ndasubira mu irisomo, ariko asanga hari uwo muri mwebwe abuze ubwenge nabusabe Imana igabira bose atakinubwe idatererana imiragwe azobuhabwa. Imana ishimwe. Reka wenda dukomereze aho mugenzi wacu asa nk'asubikiye kugira ngo noneho turusheho kwimbika mu kintu yararimo avuga. Mbere yuko dutangira reka manze nsuze mugenzi wanjye. Muraho neza? Muraho neza. Yesu ashimwe cyane. Yesu nahimbazwe. Iminsi yariciyemo ari myinshi ntaho twari duherukanye, ariko aho duhuriye ngira ngo bishobora kuza kugenda neza. Biragenda neza cyane. Ntago nshaka kugira ngo nze gutinda muri byinshi rero, kugira ngo mugenzi wanjye tuze kwibika neza mu kigwa cy'umunsi cyangwa se mu kiganiro. Ubu ngubu iyi si cyangwa se abantu bari muri iyi si bafite amadini babarizwamo. Hari abayisilamu, hari abadivantiste, ni benshi cyane. Ni benshi. Ni benshi cyane. Ngire ngo ujye ukunda gusoma ibitabo byinshi cyane. Ndabikunda. Najyaga nza kugusura nkasanga mu kabati uzemo ibitabo, iby'abaroma, iby'abagatolika, iby'abayisilamu, iby'abadive, ni byinshi urabirunze nawe ujye ukunda gusoma cyane. Nkunda gusoma cyane niwo muco. Ariko se hari igitabo kimwe gikundwa n'abantu benshi cyane. Icyo gitabo bacyita Umugenzi. Waba waragisomye muvandi? Iki gitabo cyitwa Umugenzi, usibye no kugisoma mu byo nunze nacyo ndagitunze. Buriya hari umugenzi nimero ya mbere n'umugenzi nimero ya kabiri. Umugenzi nimero ya mbere uvuga ibya Mukristo uko yatangiye urugendo kugeza yinjiye muri Kanani yo mu ijuru. Umugenzi igice cya kabiri cyangwa se nimero ya kabiri nawo utubwira iby'umuryango we, umugore we n'abana ndetse n'uwabaherekeje, nabo uko batangiye urugendo nuko bageze mu ijuru. Igitabo rero ndagikunda kandi naragisoma. Urakoze cyane. Ubundi ngewe ntaratangira kwinjira mu bintu by'Ukristo, najyaga numva abantu basa nk'abakunda nimba ari gutukana, uko umuntu akora yaba ari yagiye nk'ahana kayoba kandi yagiye nka nta bwenge, cyangwa se akora nk'ikintu kumva baramubwiye ngo uriya muntu akora ibintu nka nta bwenge. Umuntu bita nta bwenge naje gukurikirana nsanga ari nkomoko ye. Nta bwenge umuntu muri icyo gitabo waba waramusomyemo wenda ngo ugire icyo tubwiraho. Urakoze cyane. Historia n'abwenge narayisomye. Usibye no kuyisoma hari n'amasomo menshi nagiye yigiraho. Yego. Uyu mugabo nta bwenge singaye abaprotestani bo kuko n'igitabo arakunze cyane kinabitirirwa, banabishyize no mu ndirimbo zabo. Bavuga ngo ibya nabwenge uburyo yagiye nta rwandiko. Uyu mugabo ibye narabyize ngerekaho kubyitondera, ngira n'amasomo nabyizemo. Isomo rya mbere nabyizemo ni umudugudu yavuyemo. Hariyo mudugudu bawitaga ngo iki? Umudugudu yavuyemo ni umudugudu wita Mwiyemezi. Mwiyemezi. Uyu mudugudu Mwiyemezi Nyirandabizi. Nyirandabizi. Urakoze cyane. Urakoze kunyibutsa. Uyu mudugudu Nyirandabizi ubwaho hari isomo nawigiyeho ndaza kuza kuri kubwiraho. Noneho ngo n'inzira yari arimo ajya atangira urugendo ngo ni inzira y'ikigorogoro. Uwumbe avuye mu mudugudu witwa Nyirandabizi, byonyine ubwabyo byaneye kubitekerezaho. Umudugudu Nyirandabizi niho uyu mugabo bita nabwenge akomotse. Bivuze ngo gutangira ubukristo bwiwe abutangiriye mu mudugudu witwa Nyirandabizi. Inzira nayo agiyemo ni inzira y'ikigorogoro. Yego. Ubwo mvana nagize kuvuga. Ndashaka kugira ngo hari abantu wenda bashobora kudukurikirana bavuga ngo Nyirandabizi ntumve icyo cyase kuvuga. Ubundi bavuga ngo umuntu ngo ni Nyirandabizi. Urakoze cyane. Babashatse kuvuga iki? Cyane cyane mu madini niho habitswa abantu bitwa ba Nyirandabizi. Yego. Binjira mu by'ubuhanuzi si uko abiza bisobanukiwe, uko nabanze kureba ibyo uvanga arabizi tushobora kumwega neza. Barinjira mu by'ubuhanuzi bakerekana ko babizi, bakajya mu by'ubutuzi bakerekana ko babizi. Wagerageza kubaha inama kubera ko bamaze kwigira ngo ni ba Nyirandabizi ibijyanye n'inama zo kwihana, ugasanga bafunze amatwi ntibashaka kuzumva no kuzikurikiza kubera ko bigize ba Nyirandabizi.
Okay, noneho urakoze cyane uvuze ko ikintu cya Nyirandabizi biragaragara yuko wenda uko bivuze Nyirandabizi ni umuntu amaze kumva yuko ashoboye buri kintu cyose agishoboye buryo aba yageze ku rugero rw'uko atahabwa inama ngo bishoboke sibyo cyane rwose noneho bahita unakubitaranya kugira ngo ni ngo inzira y'ikigorogoro ibyo urakoze cyane ndaza kubanza nsome amagambo ari mu gitabo cy'imigani 14 yego imigani 14 ku murongo wa 12 baravuze ngo hari inzira itunganiye umuntu ariko iherezo ryayo ni iz'urupfu yego hari inzira itunganiye umuntu ariko iherezo ry'iyo nzira ni inzira y'iki y'urupfu tekereza umuntu ari mu nzira kandi mu gihe ayirimo arumva ari intungane ariko inyandiko iravuze ngo iherezo ry'iyo nzira ahantu izamugeza ni kuki ni ku rupfu n'uyu mugabo nawe ari muri iyi nzira yitwa ngo ni ikigorogoro yarazi ko ari umukizito ibyo turaza kubisobanukirwa neza nito tugize aho yawe n'abandi bagenzi ikiganiro bagiranye n'ishingiro ry'ubukirisitu hasi baravuze ngo hari inzira itunganiye umuntu ariko iherezo ryayo ni inzira z'urupfu naho aseka umutima we harimo agahinda kandi iherezo ry'ibitwenge ni ugushavura bivuze ngo iyi nzira y'ikigorogoro bavuze uyu muntu arimo kumva aratunganye amaherezo azagera ku rupfu ngo naho wamubona umuntu ayirimo agenda aseka ngo ariko amaherezo y'ibitwenge afite azahinduka gushavura biragaragara yuko inzira ari nyinshi rero cyane rwose impamvu rero ko inzira ari nyinshi hari inzira Uwiteka yigeze guha abayuda hagati mugomba kurinda muri iyi nzira ariko ntabwo ni kuko basubije abantu babyumve neza 16 umurongo wa 16 turaza kuza kwasoma twumve abayuda nabo bahawe ibyinzira n'uburyo bayanze 16 ngo Uwiteka aravuga aya magambo ati nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubarize inzira za kera aho inzira nziza iri aba ariho munyuramo niho muzabona uburuhukiro mu mitima yabo utarakomeza Uwiteka aravuze ngo nimuhagarare murebe inzira nziza aho ariho munyuramo cyane bivuze ngo kuva Uwiteka yaravuze nk'abantu basenga kandi basenga Uwiteka cyane bagwita bumvira bakomeza mirunzira n'ikibazo cya wa mugabo byagenze gute ntabwo bikomeza basubije erega wa mugabo ni Nyirandabizi niba umuntu yitwa Nyirandabizi nuza ngo hagarara iryo jambo igitego nagaragaza kuryumva we inzira arimo arayizeye ibyo ngo hagarara byumva arakomeza noneho n'inama araza guhabwa ngo iyo nzira irimo ni ikigorogoro gerageza urebe inzira nziza inyuremo ni Nyirandabizi n'ubundi kwibarigize Nyirandabizi biratuma ataza kuza kumvira itegeko ry'Imana bizamusoza ku kirero nicyo batubwiye aha ngaha munyuramo niho muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu ariko barahakana bati ntituzayinyuramo abo bahakanye barasengaga cyane rwose kandi bitwa ngo ni ubwoko bwatoranijwe cyane rwose kandi muri minsi buri muntu wese usenga bigasengeka ariko nabyita ku giti cye avuga ko nawe ari mu rugendo rujya mu ijuru ariko inzira Uwiteka avuze wari akarengo nakazagiza gute ntabwo bazayinyuramo ahubwo biragaragara yuko ba nta bwenge bahereye kera bari erega ba nta bwenge buriya buze mu madini erega n'ubundi ishingiro ry'ubwenge uwatubanjirije yarivuze ni ukubaha Uwiteka kandi no kuva mu byaha none abantu bakomeje kurya mu byaha barabikora uko bukeye ariko bakabirenzaho umwitero w'ubukristo n'abayobozi n'ababwiriza n'abaririmbyi ariko uwo mwitero bawurengeje ku byaha banze kwihana bivuze ngo banze ubwenge ariko bari mu nzira ijya mu ijuru urakoze cyane tugira ngo byibutse iki kiganiro kize no kwihuta ngira ngo hari icyo bita ngo ni nk'imfashanyigisho abantu bajya bakunda gusura muri aka gatabo k'umugenzi njyewe nari yitegereje ndeba ukuntu uwo mugabo bitanabwenge yagendaga yarirukankaga cyane rwose noneho aragenda ageze mu nzira ahura n'abagabo babiri ngira ngo ashaka ko uwo bitaga mukirisitu nande na byiringiro bageze baramureba ko tubona uramuna ari maze aho ikihuta cyane twahagaze tukareba ibye niko no mu gitabo bavuga batangiye ikiganiro baramuhagaritse cyane hari ijambo bamubajije n'irihe baramubaje ngo mbese hari waba waraciye mu irembo rirasukirwa nicyo kibazo bamubajije bari bafite amatsiko yo kumenya igisubizo ari buje gusubiza yasubije ngo icyapambaye aratangaje cyane babaje iby'irembo rirasukirwaho iryo rembo ni irihe ni uburyo umuntu yemezwa n'umwuka w'Imana ibyaha yakoze yamara kubyemezwa n'umwuka w'Imana akabisabira imbabazi kubw'ubuntu bw'Imana
imana ukamubabarira. Kubera iki? Ni irembo rifunganye, ntabwo umuntu yaryinjiramo n'imitwaro y'ibyaha, akwiye kubanza gusiga ibyaha akinjira muri iryo rembo. We rero bamubaje iby'iyo rembo rifunganye cyangwa se iri rembo rishyirwaho, yatangiye kwerekana ishingiro ry'ubukizo bwiwe. Ngira ngo utaribika neza kwishingiro ugiye kubisobanura, ababimubajije bari babizi neza iby'iryo rembo, ntabwo byari inyandiko babyegereyeho cyane rwose. Mukristo ntihabera urufunguzo, ahabwa n'inuze n'ibyangombwa by'inzira cyane rwose. Ibyo ngira ngo warabyize neza nuko bimeze. None ikintu gitangaje, we hari ishingiro ry'ibyo we yari afite muri we, yagomba kugaragaza ko aribyo bituma agomba kujya mu nzira kandi azagerayo, kandi abibaga yemye rwose ashikama, sibyo? Ibyo bintu by'ishingiro yari afite ni ibihe ubundi? Ni ibintu bigera kuri 6. Yego, binyuremo. Icyambere ngo kuba afite ingeso nziza. Yego. Muri make, kuba mu bantu babana hari ukuntu bamubona, hari ukuntu yitwara, wera turaza kuza kubireba by'umwihariko, ariko kubera afite ingeso nziza ngo cyari igihamya kimwemera ko agomba kujya mu bwami bw'Imana. Icya kabiri ngo uwo yajyaga mu mwenda wese, yego, yaramwishyuraga. Yego. Kuba rero abantu muri make uwagujije yirinda kuguza, icyo ni icyambere. N'uwagize umwaka akaguza aramwishyura kandi akamwishyurira igihe. Ibyo ngo byari byaramubereye ishingiro rizamwinjiza mu bwami bw'Imana. Icya gatatu yakundaga gusenga. Turaza kuizo birambuye ugenda ubivuga. Yakundaga gusenga. Yego. Kuba rero akunda gusenga nacyo ngo cyari ishingiro rimwemeza ko azinjira mu bwami bw'Imana. Kugusenga yarenzagaho no kwiyiriza ubusa. Yego. Bivuze ngo afata igihe cyo kwiyiriza gusenga, arengeshaho no kwiyiriza ubusa. Ibyo nabyo ni icya kane cyamwemezaga yuko azinjira mu bwami bw'Imana. Icya gatanu gutanga 1/10 mu byo yabaga yungutse byose. Kuba yatanze 1/10 cy'ibyo yungutse byose, nacyo ubwo cyari ikintu cya gatanu kimwemeza yuko azinjira mu bwami bw'Imana. Icya gatandatu kuba yaratangiye urugendo rumujyana mu bwami bw'Imana. Bivuze ngo hari ibyo yigomye, hari n'ibyo yasize kugira ngo atangire urwo rugendo, cyangwa se yinjiye muri iyo nzira y'ikigorogoro, nabyo ngo byamwiringizaga. Ibyo bintu uko ari 6 ngo niryo shingiro ry'uko yumvaga azinjira mu rembo rwo mu ijuru. Urakoze cyane. Icyo akoze uyu mugabo, nubwo yari nta bwenge, aragerageza. Ba nta bwenge bashobora kumva ibintu byari byo cyane. Murange uburyo ubivuzemo ni uko iteka agize neza tugatwaraciye ku nzira y'umusaraba i Karuvali cyane rwose. Byaba ari byo da, ahubwo hari ikintu ise nibaza. Hano uvuze ngo ingeso nziza, yari umuntu ufite ingeso nziza cyane rwose. Mu by'ukuri reka tugaruke ku cyo twita Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza n'umucunguzi. Rwose yakijije ibirema, yaragerageje bishoboka, nta cyaha yageze akora, nta muntu yabwiye nabi, sibyo? Yahumuye impumyi, yafashaga abakene. Ariko ikintu gitangaje, abo yafashaga nta numwe wigeze umugira ikigongo mu gihe cyo gupfa cyo Karuvali, sibyo? Bivuze ngo baravuze ngo nabambwe, bisone ngo ibyiza yakoze byose nta ruhare byigeze bigira mu guhindura abantu. Rero kuba nta ruhare byagize ngo bihindura abantu, ahubwo abo yabikoreye bakare bamwica, ni ikimenyetso cyerekana ngo ibyiza umuntu yakora nta gaciro byagira mu gutuma yitwa umwana w'Imana. Arega tunihuta cyane, umugabo utari ko umuntu umuzi. Ndamuzi. Uramuzi neza cyane rwose. Hari ahantu isomo, ahari kubyo bijyanye n'ingeso nziza, hari isomo mpakura. Kubera iki? We Nikodemo igihe Yesu yarasanze Yesu ari nijoro, yamwe ngo mwigishwa mwiza. Ni abantu babiri bari bahagararanye kugira ngo Yesu ajye gusenyera, akaze ko nta muntu mwiza ubaho, yaramubwiye ngo unyitire iki mwiza. Bivuze ngo ashaka kwerekana yuko ubundi mu muntu nta kiza kibamo, nta gikomoka ikimenyimenyi. Iyo mu muntu haza ko habamo ibyiza, Yesu yari kujya gupfa ku musaraba se. Ibyiza by'umuntu byari kumujyana mu bwami bw'iki. Umuntu wese ushobora kuvuga yuko ingeso nziza zishobora kumesha ijuru ni ugusenya cyangwa se gukuraho gutesha agaciro k'urwo Karuvali. Erega buriya Yesaya niwe wabivuze neza, ni Yeremiya abivuga mu buryo bukomeye. Aravuga ngo nibyo abantu bakiranutse, yego, byitwa ngo ni byiza mu maso y'abantu babonye ko ari beza, nibyo twakiranutse byose bimeze nk'ubushwambagara bwuzuye ibisinga. Tekereza nk'ubu uwagufata akakwambura imyenda yose wambaye, agafata supaneti akayishyiramo akakama y'ibitoki, akayisiga ibyondo, ubundi akayikwambika, akakubita kugenda uca mu muhanda, watambuka ukagenda. Iyi nyandiko ivuga ngo nibyo abantu bakiranutse byose, no gufata ubushwambagara
akabwuzuza ibizinga yarangiza akabyambika umuntu akagira ngo ni umuki ngo ni umukristo. Reka duse nkaho tuva kuri iyi ngingo gatoya. Nikodemo yeze kwiga amagambo ye ubwo arimo yiga ibyanditswe mu rukunda gusoma cyane. Ariko ngo hari isomo yize ngo yumvagize ubwo biramukomerera cyane. Biboneka muri Mikanyerego aho yavuze ngo umwiza wo muri bo ameze nk'igitovu urushaho kuba mwiza ameze nk'uruzitiro rw'amabuye. Bivuze ngo nk'umuntu wumva ko ari mwiza rwose wahijuru n'abantu bitaga mwiza arigezeho yahise abatyo bya bintu byose babona ibyiza meze nk'uruzitiro rw'amabuye bimutera kugira ubwoba no gutajya kwa ngo none nakora iki kugira ngo nyire ngaho ayafashe icyemezo cyo gusanga Yesu ngarebe ko yamukomora ubwiza. Erega iyo abari mu isi cyangwa se abanyamadini baba ngo ibyo twakenze ubwo tubonye ko ari ubusa reka dufate ibyemezo dusange Yesu wenda aduha ubwiza tumukomoyeho. Wenda reka tuve kuri aka kagingo dukomeze ka kabiri. Aka ngako numva gasobanutse neza karasobanutse. Yagize aravuga ngo noneho ngo agerageza kwishyura imyenda. Imyenda aravuze ni y'amafaranga. Bivuze ngo umuntu arimo nimba yaragiye gushaka ibyo gucuruza sibyo bakabimuko cyangwa se ni mu iduka ry'umuntu agerageza kwishyura umuceri arawishura. Ibi bintu numvishe ibintu urabivuze numvagiza agahinda cyane. Ahantu bihuye n'inzira y'Imana koko ko umuntu yishyura umwenda koko. Reka tubwire abaduteza amatwi nushaka uzajye mu miliyoni uyishyure bataragutereza ibyawe. Nushaka uzabeho nta n'umwenda utunga ubyumve ubitega amatwi uriho umwenda w'urubanza rw'amaraso ya Yesu Kristo. Njya kunda kubaza abantu ngo Yesu aza mu isi yaraje kwifotoza. Fata ijuru yavuze ngo ijuru ni intebe yanjye isi nayo ni intebe y'ibirenge byanjye. None avuye mu ijuru aje mu isi arahasuzuguriwe arahandavuriye kugeza igihe ahameneye amaraso ngo igihe yari ku musaraba ngo abari mu isi bose bari bagiye mu mwenda w'amaraso wa Yesu babyanga babyemera uwo mwenda ukwiriye kwishyurwa. None uyu mugabo nta bwenge nimba umwenda wose yajyanywe yarawishuraga uwo amaraso Yesu yarawishyuye. Kiri cya kabiri uwo yagombaga kuwishyura yaranyuze kuri burasukirwaho none ntaryo yanyuzeho. Bivuze ngo rero nubwo ari mu nzira umwenda wari ugihara ahubwo unakomeye cyane muri cya gitabo n'ubundi niho babivuze ubwo arimo baganira abagenzi umwe aravuga ngo njya gusobanukirwa ko ndi umunyabyaha. Nibaje ikibazo ngo umuntu aramutse aba ari mu mwenda wa nyiriduka ukaba wanditswe mu gitabo cy'abanyamyenda yarangiza undi wose agiye ajyamo akajya wishyura ngo nyiriduka ntiyazamufungisha kugeza igihe yishyuye uwo mwenda wa mbere. aravuga ngo ibyo bintu wabihuje n'ibyo yo gute naribaje ngo nimba ndi mu mwenda w'ibyaha nakoze kera bikaba byaratumye Yesu ajya ku musaraba uyu munsi cyangoze nkaba nyihana n'ikindi nkoze nkakihana ntabwo ibyaha bya kera byazandimbutsa ko byanditswe mu gitabo cyo mu ijuru. Ngo icyo ni ikintu cyashyituye umutima we kimutera gusanga Yesu amwemerera ibyo byaha kubw'ubuntu bwe Yesu aramuharira. Urakoze cyane kwa kagingo tukaveho cyane biragaragara yuko nta bwenge ahubwo yari nta bwenge koko. Nta bwenge. Ikindi cya kabiri Zaburi no havuze ngo umunyabyaha atandukanwa n'Imana ore kukuvukaho cyane. Ibyo birahagije uko nta nzira ushobora gutangira utariyunga n'Imana cyane rwose. Siko bimeze. Bivuze ngo ibyiza byose umuntu akwiriye gukora akwiriye kubanza guhuzwa n'Imana kuko yatandukanijwe n'Imana. Urakoze cyane. Ikindi ngo arasengaga wenda twibutse kuri akagingo hari umuyuda umwe bitanga umusore mutunzi neza kwiga amagambo numva arantangaje. Buriya ngo umusore mutunzi iyo njya gufasha umuntu hari ibintu byabagaho bitanga ngo nukuvuza amakondera. Yego yaragendaga mu nzira sibyo ngo akavuza amakondera akavuza yaba ari mu isoko akavuza ngo abantu bose bati ni muceceke umuntu agiye gusenga cyane rwose. Ariko se Yesu ntacyo avuze ku musore mutunzi yamubwiye ibintu bikomeye kandi n'ubundi icyo yamubwiye yamwibutsaga n'ubundi yanzira genda ubanza ufata ibyo utunze byose ubifashe abakene. Ariko niza amagambo akomeye ngo igihe yumvishe mu magambo atitaye ku byo yakoraga uko yasengaga uko yavuzaga amahembe ngo yagiye kigongo agendana umujinya n'akababaro agenda ubutazagaruka cyane rwose. Kandi yarasengaga abantu bose bakavuga ati umva umuntu agiye gusenga bari udafite Imana baza gusenga ariko Yesu aje aramupika apfuye ko iyo misengere nta kivuze ijya atarakira Yesu Kristo cyane rwose. Ngibi rero n'ubundi nibyo abantu bakwiye gusobanukirwa kuba umuntu avuga ngo arasenga ko umuntu ngo hari ibindi akora bito ngo ni byiza mbere y'ibyo byose akwiriye kubanza kujya imbere y'Imana ikabanza ikamwibutsa ikibazo bafitanye ubundi kigakemuka ubundi agasenga bitabaye ibyo Yesu ngo mu nsengero ubusa
mu nsengero ubusa cyane rwose. ikindi ngo yirizaga ubusa ngo kwiyiriza ubusa ubusa hari uwirije ubusa kuruta abatunzi kuruta abafarisayo bajyaga biyiriza ubusa ugasanga ndetse no mu bintu yavuze ngo niyiriza ubusa inshuro izi n'izi ariko izo nshuro yirizaga ubusa nta kamaro zamaze mu gihe atarabanza guca mu irembo. kwiyiriza ubusa nta n'abatabikora mu cyisho cyatambutse ngira ngo twize kubivugaho cyane aho umuntu umwadeperi cyangwa se katuvuge amadini ya protestant umuntu agera akajya mu butayu akamara icyumweru akiriza ubusa ariko asengera umugabo undi akagenda agasengera umugore undi akagenda agasengera amafaranga muri Rema yaravuze ngo nta muntu n'umwe uvuga ngo mbese ariko ubundi nakoze iki cyane rwose bivuze ngo uko kwiriza ubusa kose kudahuye no kwihana k'umunyabyaha ntacyo kwa kuvuze ntacyo kuvuze. komeza twumve noneho cyo wavugaho mu isomo ndaza kuza gusoma riri muri Yesaya risa nkaho ryerekana ngo ibyo byiza byose bakoraga cyangwa se nta bwenge arimo yirata ngo bizamwinjiza mu ijuru. Hano baravuze muri Yesaya n'igice cyaho cya mbere ku murongo waho wenda wa 10 nimwumve ijambo ry'Uwiteka batware ibisumu namwe mutege amatwi mwumva amategeko y'Imana yacu mwabantu bigomora mwe ibitambo byanyu bitagira ingano mu ntambira bimaze iki ni kuwiteka baza mazi ibitambo by'amasekurume y'intama byonswa n'iby'urugimbu rw'amatungo abyibushye kandi sinishimira amaraso y'inka n'ay'abana b'intama cyangwa amasekurume y'ihene. Iyo muza kunshengerera ninde uba wababwiye ko muza kundibatira urugo? Nimukongere kundura amaturo atagira umumaro. Imibavu ni ikizira kuri nge, imboneko z'amezi n'amasabato no guteranya amateraniro ndabirambiwe. Ibyaha bivanzwe no guterana kwera bikurweho. Imboneko z'amezi n'iminsi mikuru byanyu mwategetswe, umutima wanjye urabyanga birananiye ndushye kubyihanganira. Nimutega ibiganza nzayima amaso, ndetse nimusenga amasengesho menshi sinzayumva. Ibiganza byanyu byuzuye amaraso. Yesu igihe yihaniriza abasenga ngo ubundi igihe ngo muje gusenga mwitwa ngo muje mu nzu yanjye icyambere muje kuribata ndambiwe ko muza kundibatira urugo. Ikindi umugabo yarishingikirijeho ngo atanga icya 10 n'amaturo. Hano Yesu aratangaje aravuga ngo ayo maturo yanyu ngeze gute ndayarambiwe. Rero Yesu arambiwe abantu birirwa batanga nk'impongano kugira ngo bahongere ibyaha byabo niba batemeye kubanza kwitanga ngo bihane ibyo byiza byose bakora. Yesu arabihaze kandi urakoze cyane. Ikintu cy'icyacu n'amaturo mbona ushaka kwihuta tutakivuzeho. Ubu ngubu hari systeme mva ngo amadini asigaye yarubatse. Ejo buri nagize gutya narimo ndi kumva nkoranyambaga ngiye kumva numva umuntu akubise ikintu aravuze ngo ngariko nk'ubu ngubu ngo mwijuru ngamazariyo abaye ngo ari abantu batanze icya 10 n'amaturo ngo we ngo aba muyihenzu ngahibase. Umuntu waravuze ngo njye ngo nta niyo nabona nicaramo undi ati njyewe naba muri nyakatsi undi ati naba. Bigaragaza yuko kubenda kose barashaka kugaragaza yuko kujya mu ijuru bishaka kuzagenda kuri kimwe mu ijuru bizagiye n'amafaranga menshi umuntu atanga. Uko umuntu atanga amafaranga menshi nikagira umwanya mwiza mu ijuru. Uko nukwibesha nukwishuka nongeye cyo ngo uko nukwibesha nukwishuka. Ezekiel niwe wigeze abivuga neza arimo avuga ibyinka ariko zimbagwa n'abaziragiye ba nyirazugira aribo bazica kugeza yavuze ngo hirukanwa abashumba. Ibyo tusabisobanura neza ariko byerekana ngo ntabwo kujya mu ijuru k'umuntu bigendanye n'ubwo iki mafaranga yatanze. Ari cyo ngicyo tunakivuge tugisobanure. Abakene bari muri za mafaranga ntabwo bazarijyamo. Ikindi cyakaruka ngo dute tugasozaho ahandi unize kona kangwa asanga shusho none ngiye kubona mbona umuntu bari bafanye ameze nk'umutambyi atabyakira ku bambara kubyenda nyine birebire. Noneho yarateruye igikapu cy'amafaranga harimo abandi ngo kimwe mu 10. Aragenda anyura ku muntu wari musabiriza arimo yayibona agiye gupfa nyine. Aje ngo aramwitegereza amunyo ari komereza bamwe ngo ngiye gutanga amafaranga ku rusengero ngo kwanga Imana inyemere. Asiga umuntu arimo yayura sibyo biraza kagiye gupfa. Aha ndo bagaragaza ko undi yarakoze impanuka undi amuca mufite amafaranga ngo bakwanga se bagaragaza umuntu abamutungira utoke se ngo nta kintu afasha ura muntu ngo yangikire ngo ni kimwe mu 10 y'Imana uramutse yakozeho ngo cyabare ngo nta Imana yanyemera. Urumva ko agiye gutanga kimwe mu 10 asize umuntu apfuye.
iyi ngiyi ni sisiteme abanyamadini bubatse kandi ibageza ku nyungu. Yego. Ni n'inyungu zibigaragara, ntabwo ari inyungu z'iby'umwuka. Yego. Wenda iyi ngingo tuyisimbuka tuyivuga by'umwihariko, ariko ibintu bigera kuri 3 uyu mugabo bita Nabwenge, reka inyandiko mwite Nabwenge kuko ni Nabwenge, nta hantu zihure n'iby'agakiza, nta naho zigeze zijyana isano n'uburyo umuntu yakwinjira mu mugambi bw'Imana. ubwo tutatwihuta, ubwo ko yaragiraga ingeso nziza twabisobanuye, ko yarasengaga kimwe mu 10, kwiyiriza ubusa, ibyo nta hantu bihuriye no gukira ku mutima w'umunyabyaha. Nta hantu bihuriye. Turasoreza kuganya ukavuga ngo yasize igihugu cy'iwabo. Yasize igihugu cy'iwabo. Nibyo koko abanyamadini, kuko uyu turimo tuvuga nuwari mu nzira ijya mu ijuru, nubwo ari mu nzira y'ikigorogo n'ibihamya arimo atanga, byonyine bino bintu 6 birekana ngo ntabwo ari umupagani. Yego. Ni umunyangeso nziza, nta mupagani w'ingeso nziza ujya upfa kugaragara. Atanga icya 10 n'amaturo, byumvikane ngo ni umunyadini. Arasenga, ageze no kwiyiriza ubusa. Ibi biraza bikerekana ngo uyu muntu kuba arasize igihugu cy'iwabo, hari ibyo yaretse bya kamere ya kera, ahinduka umunyadini. Rero kuba yarageze mu itorero runaka arimo asengeramo, ariko tugiye kuturebaho aho uyu mugabo Nabwenge aho n'abanyamadini bariho uyu munsi, nabyo ngo byamuhaga icyizere cyo kwinjira mu mugambi bw'Imana. Ariko twerurira abanyamadini barimo batwumva, idini ryose waba usengeramo, ariko witende ngo ryari yo bwenge ryanyurira mu kuri, ibyo ryose witwa ngo barizamo, nta gaciro byagira ngo biguheshe ubwami bw'Imana. Icyo ugisobanukirwa. Wenda reka tubihuze, nta bwenge aho rero n'amadini muri iyi minsi. Urakoze cyane. Amadini yo muri iyi minsi, ikibazo cya mbere babaje ngo waba waraciye ku irembo rirasukirwaho. Yego. Jya mu itorero iryo ari ryo ryose, si iry'abadive, si iry'abaporo, si iry'abagatulika, si iry'abagirikani, nandi ntarondoye. Uhere kuri pasiteri wabo, ugeze ku mukito wa nyuma umaze ngo ni gute umunyabyaha yihana akabarirwa ibyaha, ararya iminwa. Ibyo bindi bikora ngo dore ba Nabwenge aho bicaye, guhera kuri pasiteri kugeza ku wayoboye wa nyuma, bose wagira bari ngo Nabwenge. Kubera iyihe mpamvu? Yarabona ngo waba waraciye ku irembo rirasukirwaho. Aratangaza ngo ibyo rero simbizi, icyakora kuba nsenga, kuba ntura, kuba niyiriza ubusa, ibyo bizahiza mu mugambi bw'Imana. Nguko nuko n'abanyamadini b'uyu munsi ngahantu bashyize inkweto, ngahantu bicaye, ibijyanye n'irembo rirasukirwaho, cyangwa se uko umuntu yihana akabarirwa ibyaha, cyangwa se uko umuntu atsindishirizwa, babitesha agaciro, ubundi bigira muri iyo mirimo ya ba Nabwenge. Bivuze ngo rero usiye no ku banyamadini n'abadasenga, kuko hari n'abantu badasenga uhura nawe wamuganiza iby'inzira y'Imana, kwa ngo ngewe ngo kuba natukana, ngo kuba rwose ngo nifite ingeso nziza, ngo nibe nanjye ngo n'abanyamadini ngo bakora ibyaha mwatwegeye, noneho nawe igihe atabaririza ngo amenye iyo nzira, nawe rwose urupfu ruramutegereje. Umva, aba bantu bakwiriye guhabwa inama. Singaye Yesaya wavuze ngo mugende muhagarare mu nzira. Mubari izi nzira za kera. Ariko se kuki ubundi abantu bari inzira za kera? Ngo bibaze ngo ubundi Dawidi kugira ngo yemere kujya mu mugambi w'Imana yaciye muri iyo nzira. Yego. Bavuze ngo Sawuli byagenze gute? Bagende baza inzira za kera, ba Mose, ba Salomo n'abandi bose, inzira bacimo zibaririzwe, abantu bari ko mu gutangira urugendo. Rero icyo abantu bakwiriye uyu munsi, bakwiriye kongera guhagarara. Niba bavuze guhagarara ni ukuva mu buryo umuntu arimo. Kuko iyo umuntu arimo agira ngo hagarara, aba agiye gutekereza. Ubundi anajyaga niyo nzira y'ukuri cyangwa ntabwo ari inzira y'ukuri. Mu gihe bahagaze bakwiriye kugisha inama Imana. Mu gihe bari kugisha inama Imana iravuga ngo nimuza mu gatuza muzakizwa, mwituza no mu byiringiro niho muzahererwa imbaraga. Ikibazo gihari ngareka abantu banze kugisha. Noneho rero dusoza, nta bwenge ngo arejye amukristo ngo arabitegereza ngo arabapinga cyane rwose. Arabapinga cyane ngo ababwira ko n'icyo joro bwari nzaduka cyane rwose. Byagenze ngo arirukanka no barikomereza. Bageze ku rurembo amaherezo yabaye amwe. Urakoze cyane. Abandi barinjiye banabazwa ibyangombwa bahereye ku irembo rirasukirwaho, barabitanga. Reka nta bwenge n'abazahagere, barabaje ngo twereke icyangombwa kikwemera kwinjira mu rurembo. Ngo yarisakasatse arakibura. Baracyanitse ngo icyangombwa ngo ni urwandiko rwa gatanga ka mbere. Ni ugusobanura uburyo yatsinzwe n'umwuka w'Imana, akemezwa ibyaha byose yakoze, yarangiza akabisaba imbabazi kubw'ubuntu bw'Imana, Imana ikamumara umutima we. Ibyo bintu yabyishakamo arabibura. Nyuma yo kubibura
baramufashe bamuha amaguru n'amaboko bamujugunya muri Gehinomu. Baratangaza ngo ngaha aho bazaririra bakashinyira amenyo. Bivuze ngo ntabwo ari nta bwenge umwe bise bijya mu bwinshi. Bivuze ngo abanyamadini bose batigeze baca ku irembo risukirwaho ku maherezo y'iyi nzira nuko bazaboha amaguru n'amaboko bakajugunywa muri Gehinomu aho bazarira bakashinyira amenyo. Urakoze cyane. Ndumva dusa nkaho twasoreza n'ahangaha. Naha dusoreje kuri uyu munsi. Reka dusoreze ahangaha ngira ngo tuzakomeza ubutaha mu kurikirane rw'ibyigisho. Reka nsabe muvandimwe adusenge mu isengesho ritoya cyane, ubundi gahunda naho ubutaha. Turagushimiye Yesu, habwa icyubahiro. Udukundire utubere ubwenge kandi uturinde gukomeza guhagarara umwanya w'abanabwenge. N'umuntu wese ushobora gutega amatwi n'icyigisha akisanga umwanya w'abanabwenge, umuhe guca bugufi, umurinde kwiyagaraho, umuhe kwemera intege nkeya ziwe, maze akwikubita imbere gusaba ubwenge. Nibyo dusabiye abaduteze amatwi, nawe twisabira mu izina rya Yesu. Amen.